Hagati aho tujya kuri inkuru, hari abagize sosiyete sivile basaba ko iteka rya minisitiri ryemera gukuramo inda rivugururwa rigaha uburenganzira abaforomo n'ababyaza gutanga iyi serivisi ku bagana ibigo nderabuzima bayikeneye, kuko ngo umuganga wemewe uvugwa mu itegeko bitoroshye kumubona. Ni igitekerezo bamwe mu baturage bakiranye na yombi, ariko zimwe mu ntumwa za rubanda zo zigitera utwatsi, bivuze ko zitabyemera. Minisiteri y'ubuzima ivuga ko inzego bireba ngo zizicara zikabiganiraho, zikareba ibiri mu itegeko bibangamiye uburenganzira ku buzima bw'imyororokere. Inkuru irambuye na Daniel Hakizimana. Iteka rya minisitiri w'ubuzima rigaragaza ko wemerewe gukuramo inda ari uwatewe inda akiri muto, uwafashwe ku ngufu, uwashyingiwe ku ngufu, uwatewe inda na mwene wabo wa hafi n'indi ibangamiye ubuzima bw'umubyeyi cyangwa umwana. Kuba ushaka gukuramo inda uvugwa muri ibi byiciro agomba kubikorerwa n'umuganga wa leta wabiherewe ububasha. Nk'uko iri teka ribivuga, umuryango uharanira uburenganzira bwa muntu GRID ugaragaza ko yari inzitizi ku bashaka iyi serivisi, kuko ngo umuganga uvugwa n'iri teka bitorohera buri wese kumubona, cyane ko ngo aboneka ku bitaro bikuru. Bityo uyu muryango ugasaba ko iteka ryahinduka abaforomo n'ababyaza ku bigo nderabuzima nabo bagahabwa ububasha bwo gutanga serivisi yo gukuramo inda ku babikeneye bavugwa mu iteka rya minisitiri. Karinda Jean Damascene Ndabirora ni umunyamategeko muri GRID. Umuganga muri iyo context mu cyongereza bavuga medical doctor. A medical doctor iyo term turacyatekereza ko bidahagije. Uwo ni umuganga udashobora gusanga kuri centre de sante. Uwo ni umuganga udashobora gusanga kuri poste de sante. Uwo ni umuganga ushobora gusanga hafi hashoboka nibura kuri hôpital du district. Turasaba yuko iri tegeko ryahinduka kugira ngo nibura ribashe kwakira ko aho bishoboka aba bemererwa gukuramo inda bishobora gukorwa n'abandi bantu babifitiye ububasha. Dufite amakuru yuko abaforomo n'ababyaza baba bafite training ihagije kuba bakuramo inda. Hari abaturage nabo bagaragaje ko bashyigikiye ko umuntu ushaka gukuramo inda uri mu byiciro by'ababyemerewe n'amategeko yajya bikorerwa ku kigo nderabuzima. Aba bagaragaza ko n'abamikoro make bakeneye serivisi bayibonera hafi. Hari nabo batera inda ari nk'umukene, yaba ari umukene rero atishoboye atanifashije akabura ukuntu yigenza nyine. Nyine ndi kwa kundi umuntu usanga bamuteye inda nyine ari umwana, ugasanga nyine ntabwo agize ubushobozi bwo kuba yakora icyo gikorwa cyo kuyikuramo, bikamwicira ejo hazaza he. Kumanura abaganga b'inzobere bakamanuka kuri centre de sante bakuzuza icyo gikorwa, kuko benshi n'abo ngabo bibaho usanga ari abantu baciriritse. Nabajije umwe mu bagize inteko ishinga amategeko icyo watekereza ku busabe bw'uko iteka rya minisitiri ryavugururwa maze gukuramo inda ku babishaka babyemerewe n'amategeko bakabikorerwa ku bigo nderabuzima batiriwe bazamuka ku bitaro bikuru. Depite Mbonimana Gamariyeri yabwiye itangazamakuru ryacu ko hakiri kare ku iserivisi yagezwa mu mavuriro y'ibanze, cyane ko ngo abayikenera bavugwa mu itegeko atari benshi. Gusa wenda ikigaragara ni uko nabo bantu baba atari benshi, kandi gukuramo inda ntabwo ari ikintu utekereza uno munsi ngo uhite ugikora. Ibyo ngibyo byo ntabwo ari ikibazo gikomeye, kuko iyo bigaragaye ko uwo mwana watewe inda agomba gukuramo inda bitewe n'ibigomba kubahirizwa, icyo gihe aranafashwa. Icyifuzo cy'uko abakeneye gukuramo inda bavugwa mu iteka rya minisitiri bajya babikorerwa ku bigo nderabuzima kije kiyongera ku kindi cy'uko abangavu bakwemererwa guhabwa imiti yo kuboneza urubyaro ibarinda gutwara inda z'imburagihe. Minisitiri w'ubuzima Dr. Ngamije Daniel avuga ko ibi byose bigaragazwa nk'ibibangamiye uburenganzira ku buzima bw'imyororokere bizaganirwaho hakarebwa icyavugururwa mu mategeko. Turi mu biganiro kugira ngo imbogamizi zimwe zihari ari zishingiye ku mategeko, abonye ko dufite n'abadepite bari hano mu nama, imbogamizi zaba zishingiye ku mategeko zibe zaganirwaho zigakurwaho, cyane cyane ku bijyanye no kubona serivisi zijyanye n'ubuzima bw'imyororokere. Kugeza ubu ivuriro riri ku rwego rw'ibitaro byemewe na leta niryo ryemerewe kubahiriza itegeko ryo gukuramo inda, bigakorwa n'umuganga wese wize kugeza ku rwego rwa dogitora mu bijyanye no kuvura abantu kandi wanditswe mu rugaga rw'abaganga. Inda ikurwamo igomba kuba itarengeje ibyumweru 22, ni ukuvuga itarengeje amezi 5 n'ibyumweru 2, kandi iyo serivisi igatangwa nta kiguzi kuko na mitiweri yemewe. Daniel Hakizimana, Flash TV. Okay.
iyi nkuru ni inkuru iri navuga ko isa nkabi iri sensitive ukuntu kandi nokuvuga ko ni ya nkuru navuga ko buri muntu wese ashobora kugiraho ikibazo akayitekerezaho cyane Abdurahi ku giti cyawe ndashaka kukubaza kuba abaganga basanzwe n'abaforomo nk'ibyo bamwe mu badepite bari gusaba bakwemererwa gukuramo inda muri société civile société civile na bamwe muri société civile bakwemerera bashobora bagira ngo ubashe bwo gukuramo inda ubundi byari bisanzwe bizwi ko bikorwa n'umudokiteri wabyigiye ku rwego rwa doktora ku rwego rwa doktora hakazi umuganga cyangwa umuforomo abaforomo ubu ntabwo baba bafite doktora wowe ibyo bintu urabitekerezaho icyo bivugaho iki ubundi ikintu abantu bagomba kumenya no kugukuramo inda mu Rwanda bitemewe ni icyaha hari ariko nabwo no kuyikuramo mu gihe byahabaye zanuza ibyo nagiye kuvuga bya bintu mu gihe cyo kuyikuramo hari ibiteganywa kugira ngo iyo ndemerewe kuyikuramo niba umuntu uyifite ishobora kuba yamugiraho ingaruka niba yari yatewe n'umuryango niba ari umuntu wafashwe ku ngufu ni ibintu bigenderwaho ntabwo ibintu bigera kuri bine ya kumva yafitanye amasano nshaka ndashaka kuyikuramo kuko numva ntashaka gusa ntabyo biri aho ngaho hagati ntabwo byemewe ni ibintu bigomba kwemezwa na muganga rero hano igihari ntabwo ari ukureba ati byemerwa cyangwa ntabwo byemerwa ahubwo bari kureba ati byoroshye ku kihe kigero kuko icyo sosiyete sivile iri kuvuga ati byoroshye ku buryo no ku rwego rwa centre de sante bashobora kugira umuntu wabikora kuko icya mbere hano wakwibaza biri ku kihe kigero ku buryo byakenera ko babidesantralize bakabimanura bakabigeza hasi ese nta nubwo noneho bishobora gutuma n'abantu bumva ko iyi serivisi yo gukuramo inda yemewe n'abandi bantu bakaba bashinga n'ibintu ku ruhande bwo kubyikuramo buryo butemewe bakaba bavuga ati n'ubundi birakorwa no ku bigo nderabuzima bitageze kuri urwo rwego kuko umuntu urabibonye umudokiteri umwe mu Rwanda abarirwa ku bana benshi bitewe n'uko nta guturagira abadokiteri bahagije umuganga umwe arabarirwa ku bana be ku barwayi benshi cyane bitewe n'uko hakiri imanka y'abaganga ese noneho n'abaganga n'abaparwayi atarabashije urumva niwe ujya kwita kuri abo ngabo urumva nanone bizasaba ko haboneka ubundi bumenyi buhagije bw'uko wa muntu koko yemererwa gukuramo inda kuko iki kintu ni ikintu gikomeye mu kubikora muri byo n'amategeko ugomba kubikora ku buryo wa muntu nta kibazo ari bugire nta urumva n'ibyumweru 24 ushobora kuba ari ibyumweru 2, 3, 4, 5 kugeza ku mezi 5 urumva ugiye ibyumweru 24 ubona bigenda bikagira mu mezi hafi 5 ese mu gihe none wemerewe no kubikora ku rwego rwa centre de sante n'abaforomo n'ababyaza abandi bakabikora none iri tegeko ryo gukuramo inda ntiribe ryemewe noneho mu bantu bose kuko urumva ni uburyo bwihariye bwashyiriwemo abantu bahuye n'ibibazo bunahabwa n'abantu nyine wowe ndakubaza azi yawe ni nicyo ndi kukubwira kuko igihe cyose natangiye kuvuga ndavuga byanjye nuramuka ubyemeye ukabishyira ku rwego rworoshye rwa nyuma birabivuze ko ari serivisi igiye guhabwa abantu benshi kandi imimerere y'iyi serivisi ni serivisi igiye guhabwa abantu bamwe bake bahuye n'izo ngabo ikintu kimeze nk'ikidasanzwe wowe wemera ko yagombye gutangwa n'umuganga w'umuspecialiste kuko bitandukanye no kubyara bisanzwe byo bikorwa n'abaganga aho ngaho ndi kumwe nawe kuko nanjye ntekereza ko bibaye ngo umuforomo ukabiha n'undi bishobora kuzamo ibintu bitameze neza n'ubundi byari bisanzwe bikorwa mu buryo bw'ubwihisho ariko umenye ko n'abajya bakuramo inda ni njye mbona n'umubare wakwiyongera.